Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya kabiri cyo kwijwi. Rwabugiri yateye kwijwi ubwa kabiri abitewe n'uko Kabego umwami waho yanze kuyoboka. Ubwo mbere yaramuteye aramunesha, undi arahunga aramucika. Rwabugiri yibwira ko azaza kumuyoboka akazana amakoro, arategereza ntiyabona igihinduka. Ubwo rero yitegura kumutera. Arahaguruka ajya iw'i Rubengera ku Kibuye. Imitwe y'ingabo yose n'abatware bayo irahateranira, habera inkera z'imihigo. Bamwe bahiga ko ari bo ntwari z'imbere kandi ko ariko bazabikomeza. Abandi nabo bagahiga ko barusha ba bandi kandi ko bazakomeza kubarusha. N'abatware babo bagahiga batyo. Rwabugiri yarabakunze bose, abogeza bose kandi ababwira ko izo mpaka zabo zizarangizwa n'itabaro bagiye kurasana kwijwi. Ati niho nzabonera abarusha abandi ubugabo. Iyo mitwe yariye: Ingangurarugo, Inshozamihigo, Inyange, Abashakamba, Uruyange, Intaganzwa, Nyaruguru, Abarasa n'ibigaza zo mu Kinyaga zatwarwaga n'umurundi mugenzi. Umugaba w'icyo gitero yari Ndibyariye Yambagariye. Rwabugiri yamuhaye izo ngabo, ariko si izo gusa, na rubanda rugufi bari bavanze nazo. Rwabugiri atuma ku mutware wategekaga amato witwaga Mbonyigashunju Umugoyi ngo yegeranye amato ayatsike aho zigomba kwambukira. Nawe abikora atyo, amato yose ayatsika ku kirwa cya Bugarura. Ingabo zavuye i Rubengera zigenda amajyaruguru y'Ikivu, zigera aho zagombaga kwambukira. Barara ku kirwa cyitwa Iwawa. Bahagurutse Iwawa baboneza Mukondo, bomokeraho. Amato yabambutsaga aragaruka. Ingabo zisakirana n'ababisha ubwo. Babanje gukubitana n'abashi batari bazi iyo ntambara. Bamwe bajyaga guhinga, abandi bari abagenzi bigendera. Iyo nkuru irakorerana kwijwi hose, bigera ku Gikuba kwa Kabego. Abashi benshi barahurura, bahura n'ingabo z'u Rwanda. Intambara irarema, bararasana birakomera, urugamba ruba kabutindi, ariko ingabo z'u Rwanda zirabanesha ndetse babatera icyorezo kibi. Abashi bapfamo benshi cyane. Bukeye ingabo z'u Rwanda zifata kwa Mihigo mwene Kabego, basanganirwa n'ingabo ze zikomeye cyane. Ibintu birahacikira, urugamba ruba rwa rundi. Bitinze ingabo z'u Rwanda zirabanesha, zifata ku Muyange. Bukeye amahembe aravuga impande zose, abashi benshi barahurura. Bamaze kuba benshi bajya guhura n'ingabo za Rwabugiri. Umutware waho Rugamba abarangaza imbere, basanganira igitero. Abo nabo baraneshejwe, ariko bitinze. Ubwo ingabo z'u Rwanda zari zimaze kunanirwa, zitagishoboye gukomeza ngo zijye imbere kandi no gusubira inyuma ngo zitabaruke byari bizikomereye, kuko zari zavogereye igihugu cyane zigeze kure, kandi zari zimaze no gucogora kubera inzara. Izo mpamvu zombi zituma bamara iminsi myinshi kwijwi bagishaka uburyo bwazatuma bagera i Rwanda. Rwabugiri yari afite umubabaro munini, kuko yari yarayobewe agakuru kazo. Umugore we Mucuma wa Rwampembwe ahimba inanga yitwa Ntukababare, ayicurangira umwami agira ngo ashire umubabaro. Icyari gitunze ingabo muri icyo gihe ni inka z'abashi zari zaranyazwe. Aho bigeze, ingabo z'i Rwanda zunguka inama yo kwikuramo umuntu akihindura umushi, kugira ngo abashi bamwambutse agere i Rwanda, asange Rwabugiri amumenyesha inkuru yo mu ngabo. bashaka uwabaza amashi kugira ngo ashobore kumvikana n'abashi mu rurimi rwabo. Babona Ntizimira ya Musuhuke
wari umutware w'ikinunu. Nuko bamwambika imyambaro y'abashi bari baracuje abo bishe, bamwohereza mu Rwanda. Ameze atyo ajya kuvuga amakuru yo mu ngabo, ngo Rwabugiri amenya ko bakiriho. Ntizimira ahita muri ibyo birwa, abashi bibwira ko ari mwene wabo. Aho agereye mu Kinyaga bashaka kumwica bamwita umushi. Arababwira ati ndi uwanyu, nuko nihinduye ntya kugira ngo mbone inzira yo kungeza ino. Ninjye Ntizimira ya Musuhuke. Koko baramumenya, baramureka arigendera, asanga Rwabugiri i Rubengera ku Kibuye. Amutekerereza amakuru yo mu ngabo, amubwira nuko yihinduye umushi kugira ngo abone uburyo bwamugeza mu Rwanda, mbese amutekerereza byose. Abirangije Rwabugiri agira ibyishimo byinshi, ndetse ahaguruka ubwo ajya kubasanganira abafitiye ubwuzu. Ageze kuri Nyakarengo, indamutsa bayiha umurishyo. Ingabo za Rwabugiri ziri ku ijwi zimenya uwo murishyo, bati uwo ni Rwabugiri udusanganiye. Nabo baranezerwa. Ubwo Rwabugiri yari abazaniye ibintu byinshi abagemuriye, cyane cyane amayoga. Ibyo byari byiza kuri Rwabugiri no ku ngabo ze ko bagiye kubonana, ariko hagati yabo hari Rugina mwene Kabego n'ingabo ze. Ni nazo zari zabimiriye zibabuza guhita ngo batabaruke. Kugira ngo ingabo z'u Rwanda zihure na Rwabugiri rero zagombaga gutwaza zikarwana n'iza Rugina. Kuko rero niko babigize, baramuteye ariko byo kwishakira inzira ngo bitabarukire. Barasana uwo munsi wose, ingabo z'u Rwanda zikomeza gutsura cyane iza Rugina, ku buryo izo ngabo za Rwabugiri zahuye na uwo munsi. Rwabugiri amaze kubonana n'ingabo ze, yabanje kubafungurira, abaha amayoga yari yabazaniye. Baranywa bashira inyota bari bamaranye igihe kinini. Abereka n'ibindi bigomba kubatunga yari yabazaniye. Abashimira ubutwari bagize, kandi ababwira ko batera no kwa Kabego ku Gikumba. Bukeye iza Rwabugiri zitera ku Gikumba kwa Kabego. Haba urugamba rukomeye, bararasana biratinda, ariko abashi baraneshwa. Kabego ahungira ahitwa ku Gishushu. Ingabo z'u Rwanda zitinya kumukurikiranayo, ariko Rwabugiri we akabishaka byuta busya ubwita ubumera. Ariko ingabo ze zikabona bizikomereye cyane. Abajije icyo babitinyira, bamubwira ibintu bibiri. Bati hari abatware ba Kabego batatu twamenye ko bakomeye cyane. Ikindi kandi tumaze iminsi myinshi turasana, nta ntege dusigaranye. Turamutse tumukurikiranye tugahura n'ingabo z'abo batware kandi turi mu gihugu hagati, ingabo za Rugina n'ihururu ry'abantu bavuna umwami wabo badukurikirana, ugasanga tugwa mu rukubo bikadutera icyorezo kibi. Rwabugiri abyumvise atyo aradohoka, ariko ashaka uburyo bwo gushuka abo batware ba Kabego uko ari batatu, akabiyegereza bakava kuri shebuja. Abo ni Nyirinkora, Ruhangamugabo na Rwagatenga. Aboherereza ibintu byinshi kandi byiza bishobora kubashimisha. Abatumaho ati muzi ko nagabye ingabo zigatera shobuja, none dore nanjye niyiziye. Nzava ino maze guhindura iki gihugu mbaye nyiracyo, kuko Kabego ntagomba kumusiga. Nazanywe no kumwica, nzagenda mwishe. None rero mwebweho nimuze twiyumvikanire, tugirane amasezerano y'amahoro, tureke intambara mu nyoboke ku neza, mukomeze gutegeka nk'uko mwategekaga, ariko nimwishinga Kabego muzapfana nawe. Nabo bumvise ibyo kandi babonye n'ibintu aboherereje ukuntu ari byiza kandi byinshi. Barebye nuko amaze kuvogera igihugu cyabo, akaba amenesheje Kabego agahunga mu rugo rwe, basanga ari byiza kuyoboka ku neza. Bemera kumusanga, ababonye ategeka ko babafata. Barabafata, barababoha. Rwabugiri abwira ingabo ze ati hari ikindi cyababuza gutera ku Gishushu. Noneho ingabo z'u Rwanda zirahatera. Haba urugamba rukomeye cyane, abashi barwana kuri Kabego biracika, ariko baraneshwa. Kabego nanone aracika. Rwabugiri abura aho yahungiye, ubwo atinda gutabaruka akimushaka. Amubuze atangira kuyobora, ndetse atanga abatware. Hamwe ahaha Mbwana ya Bidaga
ahandi ahaha Kamaka ka Gasindikira, abasigira ingabo nyinshi zo kubarwanaho mu gihe Abashi babagandiye, cyangwa na Kabego aramutse agarutse agashaka kwisubiza igihugu cye. Nyirinkora, umwe mu batware batatu Rwabugiri yari yarashutse, akaba n'umwiru wa Kabego, aricwa. Abandi baguma ku murimo wabo wo gutegeka amato, ndetse Ruhangamugabo aragabana.